harabafashe Cassandra nk'umukobwa w'inshinzi n'uwundi ariko nije kwa General Yesu gute none se umukobwa w'inshinzi se n'umukobwa w'inshinzi ntago ari ikintu kibi ntago ari ikintu kibi ahubwo abantu babye interpretinga nani okay inshinzi kwa Egayo maguru ya diaspora washaje kuyabona uzukuru hawa bayararikiye nyamara wahishura oya barakaragara oya mukandaje mbere kibyahishwe rayiberekeraye Hey, hey, Ni 10 to 10 TV au na B ndetse na Jaja mukamezi wa kamejeje udasimburwa ubizi ubishobye kandi ubirusha abandi bose mu mujyi wa Kigali Maye Ikaze Cassandra baby Nagonje kubi Twatangi Nase Maye Ikaze bakucuye mwanunguye Okay Murakoze. Modern madness mama. Mama, baba. Cassandra baby turakwakiriye ndetse na Bob meze neza? Yewe. En forme de 350 million. Se ubwo bwari ngo ubufite babwita nguki? Ubwo bwanwa? Sha. Nkubeshe. Nimba zizini. Cyaka zarahimbira. Iryo kubwira imyaka rihimbiye hanyu. Ubwo bwanwa babwita kibarembuza. Honestly, Jerry don't get. Jew gang of Ganje. Chibahim. Oh, yeah, Chibahim, my Tubahaye ikaze ku 10 to 10 TV turi kuri Quiet Haven Hotel ni inyarutarama na hantu heza wasohokera ukambara nk'uko Cassandra yambaye ndetse ukabusa neza nk'uko Bob asa to ashaka yikite jawe gama Mwe micro show. Egayo maguru ya diaspora washaje kuyabona. Uzukuru hawa bayararikiye. Nyamara wahishura. Oya barakaragara. Oya mukandaje mbere kibyahishwe. Rayiberekeraye. Tubahaye ikaze rero Cassandra afite eraza kutwereka nago byabura cyokoze n'ukuri pe n'ose ko yamagura ari yo rogo isura ni yo rogo oya isura ijwi byose ni byo rogo n'ose Cassandra agizwe n'iki Cassandra agizwe n'uko nguko mu mubare uko nyine nambaye byose nuko What is your favorite part ku mubiri wawe amaso yanjye Nakindi. Nasa niki? Bobo wowe kuri wowe, kuri Cassandra kuri wowe nka manager. Cyeza kuri hano. Oh yari, aho hibagirwe igirayo. Aho hibagirwe. Fosh. Ni hey. Kandi ubu amafoto ari posting n'ubundi bagufotoye bitariho. Bakuherekeye abantu bari kureba na video. Wambuyeho. Nibaze kureba amafoto gusa. Muriho? Abashaka kureba kuri Instagram noneho.
Kuri Instagram Cassandra wasachinge gute? Cassandra bebitu. Okay. Tubahaye ikaze. Cassandra ufite indirimbo ishyashya reka duhere aho ngaho. Uko abantu bayakiriye uko wabonye abafana. Na Cassandra twari tuzi mu myaka yashize igihe cy'aba mukadafu wabonye bimeze bite? Nyeberarange ngo bazabwiye wabonye bimeze gute? Wowe niwe muhinzi. Basi nge ndagusubiza nyuma. Ako nyemerera ukurikije Cassandra wari uzi na Cassandra w'uyu munsi. Kuko ari wowe wahinze. Sibyo? Basi ugashyira umusaruro ku isoko. Kuko biri kose uri umuguzi. Yego. Ubwo rero nawe mfasha umbwire kuko ndagusabye nimfasha wazubwire Cassandra w'icyo gihe wari uzi na Cassandra w'uyu munsi. Okay, Cassandra wa kiriya gihe n'uyu munsi baratandukanye. Baratandukanye nyine. Nyine agata kuko ukuntu. Gusa okay kuri njyewe nyine baratandukanye kuko kiriya gihe rumva nari nyiranyiza mu muziki nari nyiri umwana ndangije secondaire ubuzima bwinshi bwo hanze ntabwo nari mbuzi hanze. Reka. Nusubize ko bwagiye. Ubuki. Okay, ubuzima bwikomeje. Ndabukuvuna warukirishyo sawa ku ishuri urumva ubwo rero mva mbere yo kurangiza ishuri nyuma yo kurangiza ishuri nyine ukabona ubuzima bwo hanze iki ugenda ubona ibintu byinshi nyine bitandukanye no kwarukira nyine hari itandukaniro kamera hari Cassandra nyine w'umwana na Cassandra uri gukura afite abakozi yego Cassandra wowe utubwira ukuntu wahisemo ko Fashandra iza mbere kuruta uko wategereza ko Cassandra iza gufasha Fashandra ndetse unatubwira impamvu kimwe na w'umukobwa atinyusa ibyo bintu mu gihe bagenzi bamwe na bamwe navuze bagenzi bawe muri uyu muziki bivugwa ko like barera ijwi aho kugira ngo n'amaboko yabo agire icyo akora buranikeza ko ibintu byose ni Imana gukora burana Imana yego ntiyazagira umuntu kubeshya ngo akora kubera inzara ngo akora kubera ko wenda ashaka amafaranga hari njye abari impano yego kuko hari benshi bafite byinshi bashobora gukora ariko nanone batabikora wenda akabishyiramo ubunebwe yego mwifuje kuzabona na kuzabona ndi ku kazi kanjye nyine ni ibintu ni ibintu nyine nkora mbishyizeho umutima w'ubwenge bwanjye bwose kubera ko mbizi ko ndi ndabikunda nta kintu kinezeza nk'iwakoze umwenda ukabona abantu barambaye mu muhanda tanga umunezero nk'ibyo bintu pe wenda ntago yashatse yakubwiye se oya yashatse nyine si yuko ko muri interview yakubwiye ngo azayambara agiye mu murenge wanditse wa manager wiwe se biri seriye ntabwo yabimwe muri kuturangaza ashaho mwa bantu ahubwo ni kurangaza ni imyenda nyine ishati na pari yaxel rugangura ni ubwo turi muri interview ndimo nyimuhayarimo yavuga nyine ngo zambura mu murenge muri civil ngagira nyine ni ukuganira nyine byandi byo muri interview ugamubona yambaye se ntabwo nyine ndamubona ahubwo nendaga ngiye kuyambara vuba oh yes tugiye gucenyera niko akadutse cyane yezaho ubwo nyine ni ko giye kuyambara vuba exactly dutwara ibyo na pakora nzakenyera okay nta kibazo naje nini nakenyera ubwo dukomeza gukina ikibazo hagataho Bob ni manager akisere ni yange nyine twatangira nyine tumenyeza kwitana manager inshuti yange pe inshuti yange yange nakubwiye ngo nshaka kuvuga ati mana kuri wowe dese ko mbura ngaho wankomeye yes rero mva ni inshuti yanjye ni umuntu nuko wakise nyine nawe namwita manager donc wa muntu ntabwo mvuga ngo mfite manager kuko wawundi uvuga ngo anshuramo amafaranga undi menya ngo aramenye aha ngaha aramenye ibintu byose byanjye bikurikira oya umuntu nyine wumva ko ako niwe twita na manager na kise niwe nita manager yego ako nihabe n'abandi baba gusapotinga akagufasha ikingiki abanyamakuru bakwiyumvamo tu akagusapotinga tiri uvuga ibintu byinshi ngo wanyinye wanyinye ubwiwe ku mutima wiwe kubona ko ubishoboye akavuga ati kubera iki najya kumugora kandi mbizi rwose indirimbo atakibwiriza we nyine akabikora atari indirimbo ngo umanze nyize kumuga igirambuze ukuntu njya nibwiriza turi twijinyori reka tujye tunamugeraho hari igihe Cassandra asohoye indirimbo yabonye ngo maniga ni mukanero mwako ibyanyu ni pafu yitwaga ngo ki ni muri my type kigagiye
hari abafashe Cassandra nk'umukobwa w'inshinzi n'uwundi ariko niyo kwa General Yesu gute none se umukobwa w'inshinzi se n'umukobwa w'inshinzi ntago ari ikintu kibi ntago ari ikintu kibi ahubwo abantu babyinterpretinga nani okay inshinzi kwa nyine bisobanuye gute inshinzi ni nka ndabaga aha exactly urabona hari nago nzamateka menshi cyane nyine yacu igihugu cyane yayo ku bwami yego ariko numva ko inshinzi zari ingabo zajyaga ku bwami amenye zajyaga ku rugamba yego urumva rero kwa kunyine numva ngo umuntu ngo ni inshinzi numva ngo ni umuntu umva umeze amahebe utumva wa wundi bwayaze vraiment urumva ariko burya inshinzi nyine ni umuntu ngo navuga don wirwana uri sharp urumva uzi kwivugira uzi kwirwanirira yego uzi kuvuga ati reka ubwo nafite abankorera iki ngiki kamfati ya mbere ngiye ngenda nirwanira ishaka nanarirwanire n'abantu bone we kasa rero wanjye ako kantu wishyizemo niko kabi byatatse ahantu biba bigeze ubu ngubu nta kantu wanagamo ngo umuntu ntakadefane cyokoze reka Cassandra duhe like freestyle ku ndirimbo ye nshyashya amasegonda nka 30 ubundi dukomeze n'utubazo dutandukanye ku tuntu n'utundi ubundi tunabifuriza noheli nziza n'umwaka mushya muhire by the way mwaka urimo amahirwe n'ibyiza bitandukanye Cassandra manager naguhe mike ubundi ukore mu muhogo ego walaga baba ingagari zose ndazifera abashyiraho muranda tupa abana bica bitinga koma nguwo nkubise pancha gwa koma kwini muzi wakoze amabara abaraperi kazi nkicaza amanwa ninjoro mba nshakaza ngo umufungo wasajije ingaga ngo ubu mapu yanjye nibikorwa muzanize kontara nzisinye diru zanjye nzikorera geto bucaca mu gace nagusara nuzumbwira ngo do ngo nkwe kuko fa zabo zabo zisoko wewe wacha Cassandra abaraperi kazi ntibakeya muri iyi minsi sinatinya kuvuga ko bo muri bake bari gukora nawe urimo cyangwa bari ku isoko uyu munsi kuba baraperi kazi ari bakeya ubisobanura gute bijyanye n'injyana ya hip hop ubigitsina gore bo ndakwivuga muri ubu buryo abaraperi tuzi bafite management akazi kazi bafite management cyabazigeze yego sha basi mbwiramo numwe mu baraperi udapasi yabaye muri management yabaye muri no ya studio yiwe no yumviriya hari yarumva yari yara ya basi ya shooting ya album Dubai ya urumva ariko oh ndi kuvuga ku bantu eh okay Young Grace igeze kuyomo mu bisumizi ndumva Young Grace yego niba tari muri super river ya simbizi simbizi akumva na bintu ni bya kera kandi nabwo nago tufite amakuru ya byahagije urumva ariko ni hagati ya super level n'ibisumizi aho habiri anyway urumva ko ni bya kera nabwo kandi nago tufite amakuru ahagije y'imikoranire yabo ni mbaye bari nka management cyangwa ari studio bakoraga muko n'abandi banze menshi bajyagamo urumva ariko biragoranye uyu muziki kukora nanjye nakubwiye ngo nafite akandi kazi kan supporting trust me nago nakora uyu muziki kuko usaba amafaranga menshi ama studio video ama transport no kujya muri studio nago bisaba ngo ugende wenyine ngo na producer usaba uri kumwe na team waguheze ibitekerezo kugira ngo mugere kuri yego urumva kugira ngo nyine wa mugana wa boosting a mood abaguhana n'ibitekerezo bose bakuri ku mutwe nka nyiri project rero kuvuga ngo noneho kujya muri video depenses za video zo ni seleri kwishyura director ibintu byose kwambara nkawe nubwo niyambika ariko nanjye ndahamaze ntabwo nyine munyatoragura mu mujyi urumva rero biba bigoye nyine kujya ngo ikorane n'umuziki noneho akenshi usanga wenda batanafite n'akazi ku ruhande nda ka supportinga bigoranye ugasanga ndabira ni familia y'ikimuteri mutimu supportinga kugira ngo abashe gukora umuziki rero biragoye nyanze zabona yegaza ukora ariko muzabona indirimbo nyuma y'imyaka ibiri cyasuma mubona indirimbo mu mwaka umwe kubera iki azagenda ku science ko tuntu tuzajya kugera nyine
ubona ngo nakora yego eh ja ni nkuko kose rero n'icyo cyose n'iki kibazo kiba ariko nikeza ko bagiye babona mu management ibintu baba supportinga ibintu byavamo vrema yego Cassandra ndashaka akakanya Bob turi kumwe Axel nayo n'umuntu nago turi kumwe ko ndabize kiganire bukirebe ndashaka kubanzura Axel aho ari hari ugira ikintu kimwe umushimira cyangwa umubwira cyangwa umugaya ego oya kumugaya vrema nabye nda gero nago nzi kuvuga amagambo ari so sweet ehe cyane yego njyatura muri nge nkunda kusabira ibyo nsabira umuntu muri ngewe ntago ntago mbyizo ko byaturira umuntu nyine aravuga ngo ni byiza kubwira umuntu ko umukunda kiriho numva ariko none hari igihe umuntu bimubwiye akavuga ni wa baryari yego ya akenshi ngiye birago gusa nyine ndamushimira pe yego warakoze kandi uracyakora cyane imana igi guha umugisha mu mishinga yawe yose hazaza hawe muri family uzunguka nk'umuntu nyine nawe wenda witegura kurushinga ni imigisha pe yego unahindukire ubwire Bob Oh. Oh, I just want to get it. Dore ka na indukira. Oh yes. Nuko wakire pe. Asere ka ngomaze. Aje ambira ngomaze gari buka rero. Ari binyina ni bari byo. Undi cyangwa umuntu ugiye kwakira agasheke bantu. Cyane. Toma da onde shake bro. Oh man, sou chaco mama. Só não morre no banho de andar de chover. Só nem já não curi câmera, mas nem banho de andar de chover. Ok, mana já. Zago kunda muku fi kunda. Nasabye Imana ururabo, imajaride. Nisabye igiti imishyamba nisabye itafari iminzu biragoye pe nakindi biragoye gusa nyine ndagukunda bro ndagukunda urushuti nziza uzi kubana kandi ari very supportive you cannot understand yes uburyo ki afata ibintu bye tukabigira ibye abantu bose sinange gusa nuhura n'abandi bantu sinuko ndi n'umukobwa nugira amahirwe ugahura n'inshuti z'abajama shabaza bikubwira hari umujama twa Claude inshuti we kuba turimo tumuganiraho adahari aravuga Bob afite we gifitemo impano yo gusapotinga abantu yego ambwira ko nyine yamujyanye kuri TV1 to mention yego ariko afite ukuntu nyine afite mu mutima wo gusapotinga pe utabimusabye utamugigiye wubwiwe nyine arabizirikana nyine man birarenze tu okay so like by the when ibyo ngiye tunabivuyeho utarambaza ibyo ngiye kumubwira ni warutahi eh cyane warabarabizise eh cyane regarde kwaza umunyamakuru bro okay Jamani abari kutubwira utuntu hari yanaza urumva so igihari ni kimwe hari abari havuga ati se usibye kuba ari kumwita manager bimeze bite Bob wakora iki kutari wakimbaje urumva wende yano ko mbizi cyangwa nkuri cyana social media zawe urumva so ngende umunyamakuru ego ku radio cyangwa television cyo gitangazamakuru kwa kuri radio yitwa Imanzi ni shasha ikorwa n'abahungu b'Imana ako kandi ko kabi urumva radio Imanzi ivugira ku 105 n'igice kimwe yego dukora ikiganiro cyitwa icyokezo cy'imikino tukabona ibiganiro bisigaye bari by'imikino icyokezo ngo hari sport akaba ari k'imikino ng'icyokezo urumva Bien bifita ifita kabari kandi ufite cyokezo. Yego. Eh urumva so yakabari kawo gafunze urabizi ko tubarungu tuzakomeza gukora dufunguye gake mu byiciro. Kayo gari cyokezo nta kibazo. Kwe turakora amasaha yose. Eh bana dukora gusambira n'igice kabari kawo gafunze. Gusambira n'igice kugeza saa 4 handi kafi biragiye dutanakwe tuva tuzimye imbabura. Yego.
Ujyana commande za nyuma. Cyane. Eh commande za nyuma amafi inkoko imiti n'iki. So naho nibereye muri no minsi. Ugushaka kumva commentaire zivuguruye kuko ubu ngubu sibye nyine akseru ugezweho. Ubuga muri gene wowe. None sa harundu zise? Cyangwa umugomba kubirenge. Oya tuvugane ho gato. Eh. Harundi munyamakuru suzi wageze ibintu by'imipira atari wenda atari akseru gusa. Undi singe se? Eh ara kokano kabisa. Niko bimeze kabisa. Oya nabo ni babivuga ariko. So kuri ku manzi niho bagusanga kuri radio twa imanzi. Eh manzi hari Saint Paul mu mugi niho mba nibereye. Ni ngiye nyine munyamakuru ugezweho ubu ngubu wogeze imikino ni unakora commentaries za sport. Abandi bose nyine barashaje. Munyamakuru w'imikino mu gipadiri. Dukomeze. Eh cyane. Ariko ewan abandi nako nta nabahari. Dusoza cyangwa tugana ku musozo nabahari. Cassandra akina kubwiye nawe wenda kiri ku mutima wamubwira. None turasoza. Namubaza ikibazo bibiri. Nakubaza bibiri. Okay. Nyacyo namubwira mani kazafatwa. Simara mbikubwira. Hari igihe tuzazitura uruhiti tutaza uruvuye nk'agatunda ya Afrika. Kabonera kubisa. Nta muntu byibwirije amene umuntu akajya yibwiriza kumva ino ndirimbo akeneye kuyikina tu kuko subuze abanyamakuru twagiye dutigita baririye ubusa se bari kuguha ama interview ako kantu ubushyizemo niko kabi dukomeze abanyamakuru n'umunyamakuru wanga kumuha interview none ureka none nabahagurukira bizi ko nta numwe ntinya muri mwese na YouTube cana komeye turayazi sibyo ama televiziyo akomeye turayazi. Kubona ukuntu ndi kubivuga narakaye bro. Cyane. Ama televiziyo akomeye bisubiremo nitonze. Ama radio akomeye. Mwanga kuduhera umukobwa interview. Natwe ni tuzabibasaba tubibandikire tuhamagare mwanga kutwitaba. Ako nago tuzabinginga. Clear. Uzashaka kudusupportinga azadusupporting utazabishaka azabyihorera. Bya ibazo bibiri rero. Icya mbere na wenda we kugita iki kintu namubwira. Ndamukunda ni inshuti nziza kandi kazafatwa. Yego. Kandi ebantu uzakomeza udode koko. Udode kuremwe ibiceri nangira ukumva nabonye. Ubonye agakontra keza. Urumva so. Misiri ibiro zabana nkubwiye ati studio sha no hejuru cyangwa kuraka ugenda ahako nibyo mana kandi zagukorera indirimbo mana kandi tutaragera mu cyunamo ejo wundi hagati yo mu kwa kabiri no mu kwa gatatu turi kubishima zagukorera audio hari ubwirenze ry'itanu ntabwo birenga rwose zagukorera audio wowe uhiringe video fatanye era subscribe muziko zakugereho mbere kanaka sibyo man nibyo kabisa kuri pe thank you so much yeye bazo bibiri rero kibazo cyambere yego nakubaza man wumvishije ubonye nk'umuntu sibyo kakubwira ati Cassandra kugira ngo wamamagariye kido umva kasa umva nyine ubonye nk'umuntu akakubwira ati kasa kugira ngo ube umustar wadanje utwike nyine ufate igihugu ufate East Africa n'ushaka kugira na Nigeria banza ugire Bob umusazi ati kugira ngo ube umustar wamamare ube umuntu w'umudanje siko nika ajahendere oya turi kubazanya se kandi turi kuvugisha ukuri ni ukuri pe kugira ngo ube umustari wa danje utwike Nigeria utwike East Africa we nka Diamond banza ugire Bob umusazi wabikora nyine ajye ku muhanda tu usare wakora iki uri butwike umere nka Diamond Sabo, show me that. You know, I'm making choices.
Nava state shanagona record. Changa sana because nagira nkayakora nkagaruka nkakuvuza indere. Wabikora ariko. Nayakora nagira nkakura imuranka kuvuza indere. Nashaka kumenya ko wabikora gusa. Yego. Icya kabiri. I'm not downloading. Cyakabije ninde okay uretse nkubaze hagati tebya yari daman tebya na Bruce Melody ninde muhanzu urenze nje nemera Riderman kubera ko Riderman afite indirimbo nyinshi nashaka kuzo ndirimbo nyinshi kuri njewe nicara nkumva ko arizo donc arizo buzima zinasubiza mwende kizere mu muntu ino zimotiva abantu zitageze zinaba namahita yego nemera inganzo ya Riderman melody nyine no gutwika you know ariko Riderman afite indirimbo nyinshi y'igicaniro yego afite indirimbo nyinshi cyane hari ndi ifite nk'iminota 9 indirimbo ye ifite iminota 9 bayita aha navugamo muyoboke abantu indirimbo ifite iminota 9 gutyo amateka numva afite indirimbo nyinshi cyane njyewe yo numva mfite wenda nka feeling numva muri njyewe mfite zidasanzwe ukuntu numva nk'inganzo ya Riderman rero afite ubusizi butangaje yego ariko nyine melody ha hiyesha so it's your turn kubaza Bob Ngambaje bazo yumva shaka nka kimwe bitangaje pe shaka nka kimwe cyangwa aho hafi frije akonsura cyerekana abiteguye ariko birangura kugira nurumbu rero rubazo yarushake saba ikintu mubaza mana mbigira numva abbreviation ya VUP imbwira amagambo arambuye No. Ikindi kimwe basirika mubaza akantu koroshye gera ngo nako nabazibaza ngo birambaje ngira www muri ICT ndakuzi nako kunanije basi ngira CEO oya bya www bayita world wide web bro ujye umenya ko nize economics and computer chief executive officer nari mbizi neza yuko Reka tubashimire rero ku mwanya twamaranye namwe abashaka kureba indirimbo nshyashya Cassandra mujye kuri YouTube naho ngaho munsi yego naho munsi rwose irahari cyane rwose aho munsi irahari yego muze kudodesha kwa Cassandra muri Cassandra style ho ni munange gisi na shot ezayizana man kandi wallahi yeah mwoko gatatu okay fresh nyenda yaba muri shot arazongera nge narabyibushye afite shot ya Medina Rwanda nziza wamukoreye nyine ubwumva yabaye muri nabibona nabwiye nyine saza ni akamongera nyine yagira kambaye kukura cyari fresh yego murabibona abakobwa bifuza kwambara utuntu twiza abamama papa bana abantu guys murakaza neza muri fashanje gukoresha mu kuri njewe nuko gutera inkunga mu muziki wanjye niko nabyitaho nuko neri uko neza imbere muri rusange ndabashimye ndagushimiye 10 to 10 senior manager for always supporting me
Mbwira umunyamakuru wa mbere wakwitayeho nyine waguhaye support uko wabishakaga unambwire no wakwiriyeho abanyiriwe nabo nago nabavuga wenda ashaka kwakwiriyeho cyane bikanakora aya ni bagende nyine banyiriyeho ngende umuntu ndamuve ngo nto iyo nyiriyeho nago njya ninginga nago babura kabisa sha nago babura nago babura bakomatirise cyangwa bakomatirise bose harahari umva ariko nyine wagufashije abamfashije nyine ni benshi ni benshi hari n'abatakiri mu itangazamakuru nabaga nikubitiwe nabuze na tike yo kujya muri interview hari witwa Lewis Beritra najyaga na Manibu yakwigira kuri flash najyaga muri tike yo kujya muri interview kandi yanumiye umunsi twahanye ukajya nta n'amafaranga ifite mwambwa sinje muri interview nayo kubiswe akambwa ati ntari bifate ga muze muri interview urumva kandi simbivuga gutya muve ngo bantegeraga koko hari ikintu bancakaho kuko nyine ba supportingaga urumva hari ali sudi yaran supportinze tutanazaye none ngo tunaziranye face to face hari Axel Rugangura ni benshi bangiye basupportinga dukuvuga muri bya bihe nari ndi gutangira n'abantu pano mu kwinda ubu ngubu ndirimbo ngutwa bya bisanje cyagiye nari ndimo ndatangira yego manager nashobora nasoraga indirimbo akamamagara kankoresha interview kuri telefone ya Nyagatare akapostinga akabwira abantu postinge akanigitira ahashoboka ko hari amakonekisiyo menshi mu interview nabaga mfite ni benshi pe baba baragusapotinze muri cya gihe ubu noneho bakeneye cyane yego ariko nyine naranyiriye God bless you kabisa sawa mwakoze cyane ababanye natwe ubwo ibihangano bya Cassandra ndetse no gukurikirana akazi ka kuri umunsi ku munsi byose ni kumwe mwaranyambaga Imana ibahe umugisha